nawe urakoze cyane kandi Anita mwana wa mama, ndavuga mukobwa mwiza w'uruhanga rw'uruhehemure, ndavuga umukobwa mwiza mu yamata y'inkazi wacu. Ndagira ngo nsabe data yegere bugufi maze akuramutse. Ibindi ndaza kubisubiramo ashobora gushyikirije umusaza waje nawe abanza guha ikaze. Maze ababyeyi namwe muco kabogi maze hasigare Anita yegere data maze data akuramutse. Noneho bareba mu miryango myinshi aho bakura umugeni barahabura, ariko barebye mu muryango wa Kalisa basanga harimo umukobwa Anita ari we. Bagiye bitegereje neza basanga n'ubundi twigeze tubashyingira, bahitamo rero kuza mu muryango wacu baza kugusaba. Bagusabye rero twagutanze, bari bategereje. Ese bidasi turacyamukunda? Enda mayira we kaguruka aguruka rwose. Anita avuze ko akimukunda, yabihakana ari kukubwira ugakomeza urugendo, ariko kubera ko akimukunda ndagira ngo Anita akwegera umusuhuza. Urakoze cyane. Uretse Anita naho urambura amaboko urambura amaboko mu buryo bwo mutayukanaga ngaho veda mama igihungu hano mufungane bukwasi ntacyo bitwaye. Mama vedasi aragira turaho neza mukunzi wanjye.
Ninari mukumbuye. Yeah. Aragira ati tagira umukundo sinzi hakonje ngo mukunda. Ati kandi zaguhundagaza mu rukundo umukunzi wanjye. Iratira kugenera indabo nziza ibihumura byiza. Ati mu gihe uzabone amashyi rwose ba mwana we rwose barahoberanye bati muraho neza. Umwe ati warakoze kubyara umuhungu mwiza nk'uyu, undi nawe ati warakoze kubyara umukobwa mwiza. Maze Meranita yandika ababyeyi, mama wabyaye nakwitura ikimwe. Mama warakoze kubyara amezi 9 mu nda yanyu, mugenda mwigengesera mudahuga mwana kwahugana. Anita arabashimira agira ati amajoro yanyu, agira ati amanywa na nijoro. Ndabashimira ababyeyi mwarakoze. Umuhamashi rwose niwe mwiza nyina w'umuntu. Nyina w'umuntu n'umuti wa myambi, niwe mwiza nyina w'umuntu. Andika ati babyeyi mwarakoze, aragushimira ko mubyariye umugabo. Aragira ati warakoze. Anita yegere mama, akagendera ku igare. Mubahe amashyi rwose barayakwiye, mwarakoze cyane. Mama ya Marita aragira ati rwose ati mwana wanjye umubaba yiciga warakoze cyane, ariko nguhesheje umugisha mwana wanjye, bakoze cyane.
umuhemu. Uwo barimo baravuga umwami w'abami, ariko kandi n'umuryango wacu nta muhemu uhaba. Yo